Neza, Mwinzi, Kuka Neza, Munyarwanda, Munyarwanda. Rwanda dufite intumbero yaho dushaka kugera kandi heza cyane, oh oh. Dushaka kugerayo tumerewe neza, kubwo guhinga neza kandi tuguwe neza. Koresha ifumbire ryawe neza, usure imyaka yawe kenshi gashoboka, muhinzi, yeah. Kandi igihe usanze harimo uburwayi, munyaka yawe ihutire gusura umugore unome ukwegereye, akugira inama zigufasha kwita ku myaka yawe. Kugwa neza munyarwanda, kugwa neza, Hinga neza. Chakangu menye irinde kuvanga vanga imiti igihe ugiye gutera mu myaka yawe, kuko nabyo bitera ingaruka mbi. Igihagoronoma guhaye igipimo, irinde kukirenza uko wiboneye, kuko nabyo byangiza imyaka yawe, ishobora kurumba ukibaza uko byagenze. Kandari wowe ubiteye kubwo kutumva impanuro za goronome, kandi igihe akubwiye ngo tera ibirayi witere ibishyimbo, niwuze igihe imyaka yerera, oh. Niba ari muci cyangwa mu rugaryi cyangwa se mu itumba, niwuze imyaka twakagombye gutera, yeah. Twumvira ba goronome b'iwacu kugira ngo tubone umusaruro mwiza kandi dukeneye, yeah. Oh, mureke tugubwe neza kandi tubane neza kandi turye neza, twidamararire mu rwatubyaye. Yego, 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 munyarwanda we, yeah. Urumve muhenzi, Hinga neza.